niga mu mashuri abanza mu mwaka wa gatatu nkaba neushemwa namwe mwegwa indashyikirwa kubareba binera ishyaka abiga ingendo nanjye nkayesi iyo mihigo ndetse nkanabarusha uyu rungano bari umuntu abanyu bantumye ngo mbayiyimamba muramenye muzahamye intambwe dore inzira ni ndende kirazira kuba intati mugatatira igihango nimujya kuvoma ubumenyi hirya iyo ntimuzibagirwa aho muri bo muzibuka uwababyaye n'umurage yabasigiye muri uru rwanda rw'ubu mukabana rwanda rw'ejo agatsinda noneho mukaba indashyikirwa Yenda bakum di anga hanye Yenda bakum de hama hongo Inda sheche de sana Yenda bakundi bihanganye